hagomba kuza uruganda rukora amata. Uriya mushinga ugomba kuba wararangiye wazize agasigane, bamwe bashaka gukurura babiganisha aho bashaka, uranyumva? Kuko hari byamaze kuzamba. Icya mbere ni uguca, ni uguca ikintu cyose cyaba gituma umunyagicumbu uteye imbere agenda, uranyumva? Njyewe mpakora kugera 2010, abacuruzi bari bakomeye ubu ngubu ntabakiriye. Tubifurize ibihe byiza mwebwe mwese mukomeje gukurikira ibiganiro bya Radio Ishingiro, mutwumvira ku 107.5 FM ndetse no kuri www.radio.com Radio Ishingiro akadomo.com, ariko mukanda dukurikira no ku muyoboro wacu wa YouTube Ishingiro Radio. Mwibuke gukora subscribe ndetse munakande ku nzogera kujya mujye mubasha kubona ibiganiro byacu. Iki ni igice cya kabiri cy'ikiganiro duherutse gukora kijyanye n'imiyoborere, ariko uyu munsi tujye kugaruka ku bijyanye n'iterambere ry'akarere ka Gicumbi kuva mu mwaka w'2006 kugeza magingo ayangaya. Niyo mpamvu umutumirwa wacu ni Karegeya Jean Baptiste ugiye kutuganiriza ku bijyanye n'iterambere ry'akarere ka Gicumbi. Ese mu mbonize iyo arebye abona uburyo akarere ka Gicumbi gatera imbere kagendera ku muvuduko nk'utundi turere, ibyo byose rero araza kubigarukaho anagaruke ku mbogamizi zigihari ndetse n'icyabona cyakorwa kugira ngo akarere ka Gicumbi gakomeze kugendana mu ruhando rw'iterambere n'utundi turere. Abo bantu bavuga ari kijyana bagomba kuvuga iryijyana rizamura abaturage apandi rigenda rivuga kanaka riri gutyo, ibyo yerega birahari ntago ntagaruko bica ku ruhande. So rero ibyakagombye kwatira nizo nyubako zirati uko umushoramari ntashobora kuza ahantu aba munzu ya rukarakara cyangwa y'ibiti abona izamugwaho, ariko abona hari amazu meza. Ama banke par exemple azibyumba harya ubu nduva beka yaje nyuma hari beka se yatinze kubera iki? Suko ntanzu yari hari yakoreramo KCBC irahari, kuki itaza se suko ntanzu yabona? Ariko biti ekiti sirahari, none se nyine ubundi hari beseri kuva kera niyo harambye igihe kinini. Tugiye kubona tubona karakazi twahirwa kubatse, tubona na bekiraje n'izindi zaza, urumva? N'izindi zaza. Icya kabiri abayobozi ni amatarobinga doko uko arobinga iracyari hasi, iracyari hasi. Reka nk'ubu nkwereke ikiri kintu numvise, hagomba kuza uruganda rukora amata, sibyo? N'ubu ruracyari mu mishinga. Uracyari mu mishinga. Uriya mushinga ugomba kuba wararangiye wazize agasigane, bamwe bashaka gukurura babiganisha aho bashaka, uranyumva? Bati rurajya mu butaka burajya kamwe bashyingura kasehumu ngo rurajya kasehumu. Abandi bati abacuruzi bishyize hamwe bapanga uko byagakozwe isoko muri njyanama, babwira ko hazaza umuntu wo muri South Africa kurushinga kandi n'abacuruzi bari babishoboye. Icyo kirero cyo kuvuga ngo wazanye umunyamahanga abaho utabumva, ndakumenyesha ko n'uwabivuze n'uwari ufite umushinga wo umuntu uba muri njyanama wavugaga iby'uwo mushinga wa dayari abi Kigali babyumva. Amata yacururiza i Kigali nyine harimo icyo gihe muri njyanama harimo kutumvikana urwego rw'ubuyobozi rwavugaga ko umuntu wo muri South Africa yamaze kwemera ko azaza kurushinga. Abacuruzi nabo bakavuga ati naboruzi naze twamaze kwemeza, kandi uruganda rugomba kuba rumwe muri uriya mujyi, babyumva? Ubwo icyo gihe ntago humvikanaga ngo ninde uzarushinga, biragomeza bibi by'umusauza cyangwa biraba iby'abacuruzi lokali. Uri umuyobozi rero ntubashe kugira ngo uhuze ibyo bintu ushyire mu nyungu, nturebe izi umuntu ku giti cye, kuko umusahuza washobora kuza harimo akantu arajomba abantu babandi lokali, ariko bo baraza bareba abaturage babo aborozi bahariya hasi. Unuza n'umunyamahanga hari inyungu zihari, cyane cyane personnel individuel, ariko n'ukoresha abarokari hari inyungu nyinshi zihari zijya kuri benshi kandi baho ngaho. Umwana wazamutse muri ubwo buryo abo boruzi barabyara my dear, ariko umusauza be bari muri South Africa. Niba abacuruzi bishyize hamwe bati uruganda turushinge kujya bakajya bamenya uko barucunga bagabana ayavuyemo, umusauza Africa wo akazajya avuga ngo ndabagurira mwebwe mugende, ibyo biri batandukanye impact yabyo ntago ari imwe. Kuko niba ugurira umworozi n'umuryango we wose uzarukonesa umenye ngo
rura ruganda rufitiye aka kamaro ariko umusabuzi byo ntazabireba so rero urumva yes karaje dusoza n'icyo ubona gikwiriye gukorwa kugira ngo akarere ka Gicumbi kabe katera intambwe nk'itundi turi rubona turi gutera mu bijyanye n'ibikorwa by'iterambere byafata umwanya kuko hari byamaze kuzamba icyambere ni uguca ikintu cyose cyaba gituma umunyagicumbu uteye imbere agenda uranyumva njyewe mpakora kugera 2010 abacuruzi bari bakomeye ubu ngubu ntabakiriye akagiye nawe uraza kwanga ndagusubiza inyuma ariko iyo uvuze ngo ni uguca icyatuma umunyagicumbu umukire gute nyine gute nashaka kugura indege sarayizana ikore business igicumbi ya wija oya ubiremereza urabizi nawe ubibamo eh niki gituma navuze ngo gukora business kigara utaye igicumbi birashoboka kuki bimura na business wagombye kureba ngo no uri umuyobozi ukavuga kuki aba bantu ugeze kuri aya agenda hanyuma mukabiganira icya kurikiye hariya mukareba uburyo cyaza iyo bugesera wavugaga par example uziko bugesera karere ariko kabwira abantu ngo ngwino wubake hotel ikibuga kirege ni cya leta ariko ama hotel ntabwo araya karere ntabwo araya leta ariko akarere karavuga ngo ngwino ubaka hotel abakozi bakarere bazajya bazajya inama za karere zajya zihabera ku giciro kimeze gutya tuzagushakira abakiriya tuzavugana na revenue igabanye ku misoro tuzavugana na banki igabanye inyungu ibyo byose ni ibintu umuyobozi ubikora ngibyo nabibwiye na rwagajuru amaze gusimburwa ngira ngo kabiri rwagajuru yambwiye ati iri ya hotel mureba nyirayo ninge nagiye kumwishakira ibyo se biri gukorwa hehe so niba ubuyobozi bugomba kugira strategy gukurura abari hanze ku mento nabari urumva naho bagenda gutya kabagwa hari umuyobozi ntibinde baravuga ngo nibagende ngo nibagende kunange nzagenda no ntago ariko byakagobye kugenda iyo ubaza abantu bose kandi abagenda nabafite menshi nabamaze kugira menshi basimpa ari ngoma bakabera ba frese harya we yagiye bamupenzi yawewe abo bose bagenda gute nabashora mari bakarere iyo bagucitse nubundi buhombye ni nko kubura bakiri uru bucuruzi ariko bakabera baracyafite business ruguru ndabizi ariko apanije na kwijana yego apanije na kwijana sibyo ariko niba abana be bakiga muri SOS ubwo wenda haracyarimo gake ariko nabandi arabaji so rero iyo bagenda umuyobozi ntibindeba abona ari ibyoroshye ngo nibagende ariko umuyobozi muzima n'umucuruzi wahombye bundi aramureba akamubwira ati ariko wagize ikihe kibazo ariko udaragenda ibigendera je ntabwo ari byo icyo nicyo cyagombye kubanza none bakabanza bakabiyegereza amafaranga yose abafite amafaranga bose bakaguma hariya bakabereka haba incentives nyinshi cyane incentives zirahaba ushaka kubaka inzu bakagura ngo ubaka inzu y'ubu bwoko turavugana na beredi gw'amafaranga ku nyungu ntoya ariko iyi nzu iboneke muri byumba wayihagize ntubukigiye nawe ntabwo wasiga inzu ya miliyoni magana inani igicumbi nguze gukodesha za Kimironko ntabwo bishoboka nuko rero bitangira hari doko bisaba ariko bigomba gufata umwanya kuko ubusimbwa ni uwuhe muyobozi ugomba kubikora ko buri muyobozi afite agenda ye yaba Felix yaba uzamusimbura yaba nundi ariko uzajya kuyobora Gicumbi wese azabanze akemura ikibazo gituma abayibamo batangira kugira ubushobozi bakayivamo agikemure ibindi bizazanya karegera koze cyane reka tugushimire namwe murakoze yes